ndagusuje nkwifuriza ibihe byiza ndetse mboneho akanya kwifuriza ikaze wewe wese mu kubana natwe nkwibutse ko iyi ari kiganiro zikomeje gukurikira akaba ryo shakiro rukumbi ry'amakuru y'isebe mu Rwanda kuri ubu igicumbi humvikanye inkuru mbi cyane nyuma y'uko umwana w'umukobwa ufite imyaka 8 yonyine yafashe umwanzuro wo gufata umuvandimwe we arangije mutera isuka aramwica bakwibaza ibi ni ibiki bikomeje kumvikana mu bice bitandukanye by'igihugu ndetse ukata wibaza ngo bese habaye iki cyateye abantu kuba bashira ubwoba ibi ni ibikubiye muri aya makuru twaguteguriye mbese ubuyobozi bwaba butangaza iki kuri iki kibazo ibi byose nibyo tujye kuza tugarukaho nyuma yo gufata akaruhuko gato ariko turagusaba ko wadutera inkunga uyu munsi ukareba munsi y'iki kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa sabone ugakandaho n'akazogera kahaza ukagakandaho kugira ngo wemeze ko by'iteka ryose uzahorana natwe ko ndatuzahorana nimero ya mbere mu kubona ibiganiro n'amakuru tudahemba gutegura no kugezaho umunsi ku munsi reka dufata akaruhuko gato ubundi tuze tugurambura ibya makuru Nagiye kukwikaze nk'ibisanzwe iri ni kigendo zikomeje gukurikira iri ni shakiro rukumbi ry'amakuru y'isebe mu Rwanda ababimenye imbere baduteye inkunga bareba munsi y'ikino kiganiro basi bareba handitse sabone cyangwa subscribe bakandaho n'akazogera kahaje bagakanzeho bashimangira ko bazahorana natwe ariko natwe dufasha akakanya ngo tubibashimire kuko muri abantu babagabo cyane mu karere ka Gicumbi umwana w'umukobwa muto cyane ufite imyaka 8 yonyine kuri ubu ngubu yakoze amarorerwa adasanzwe afata isuka yica umuvandimwe we kuri ubu ngubu uyu muvandimwe we akaba yamaze kugera ahacecekerwa akaba atakibukwa ndetse biturutse ku kuba uyu muvandimwe we ari wafashe umwanzuro wo kuba yamukuramo umwuka uyu mwana ufite imyaka 8 asanzwe atuye mu karere ka Gicumbi niwe wishe umuvandimwe we ufite imyaka 5 yamukubise isuka mu mutwe akaba yayimukubise barimo bakina ariko kandi ibi bintu bikaba byateye abatari bakeya kubabazwa n'iyi nkuru nubwo yumvikanye ndetse igashavuza imitima y'abatandukanye ibi byabereye mu murenge wa Rufune byabaye ku mugoroba kuwa mbere itariki ya 24 Gushyingo 2023 uyu mwana wapfuye w'umuhungu ngo yararimo akinisha isuka hamwe na mushiki we nyuma y'uko mama wabo yaravuye guhinga akazi isuka akayirambika mu rugo yamara kuyirambika mu rugo agahugira mu turimo two mu gikoni no gushaka icyaba abana bari burarire maze ubwo abana bayifataga batangiye gukina bakina kanjenje kanjogera biza kurangira uyu mukobwa yibatuje ayasa musaza we mu mutwe maze musaza we tasiga ubuzima amakuru kandi yemeza yuko nyuma yuko abo bana bakinishije iyisuka maze uyu mukobwa akayikubita uyu muhungu mu mutwe ngo byaje gutuma nyina adahita bimenya byako kanya ngo ubwo yasohoka ageze hanze nibwo yasanze aka kana gato yakamaze gushiramo umwuka ndetse biramubabaza cyane abora hahera cyane yuko papa wabo yari atarataha kandi nawe yarahugiye mu turimo two mu gikoni uyu mugabo ataraza ngo mese ibi byago bikaza kugwirira umuryango bikaza gutuma uyu mugore ababara cyane twifuje kumenya icyo ubuyobozi bwa butangaza kuri iyi nkuru maze umuyobozi ushinzwe imirangamimerere mu murenge wa Ruvune witwa Yemuremye Inosa yemeza iby'aya makuru atangaza yuko ubuyobozi bwamenye iby'iyi nkuru ariko ikaba yaramenyekanye ahagana saa moya za nimugoroba zo kuwa mbere itariki ya 27 Ugushyingo 2023 kugeza ubu ntabwo haramenyekana icy'itegeko riteganyiriza uyu mwana ufite imyaka 8 hibazwa niba uyu mwana azafungwa cyangwa se bizagenda gute icyakora kandi uyu mwana abantu benshi bakaba bavuze ko ari ibyago yari yagize bityo ubuyobozi bukaba bidakwiye kubutindaho ahubwo bakwiriye guhumuriza umuryango no kuganiriza uyu mwana uko zamarorerwa kuko yakoze amugwiririye atabiteganyije iki ni Kigali News ukomeje gukurikira icyakora kandi mu yandi makuru twaguteguriye n'iyi nkuru igira iti Nongeye kugwikaze nk'ibisanzwe iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira iri ni shakiro rukumbi ry'amakuru y'isebe mu Rwanda
ni kenshi cyane mu bihe binyuranye abanyarwanda cyane cyane abatuye mu mujyi wa Kigali bagiye bagaragaza imbogamizi ikomeye yo kumara igihe kinini batonze imirongo mu gihe bategereje imodoka zibatwara cyangwa zibakura ku kazi. Ibi bintu benshi mu baturage babigaragaje nk'imbogamizi ikomeye ndetse banereka leta yuko ibi bintu bikwiye kwigwaho bikaba byahabwa umurongo maze abanyarwanda batuye i Kigali bakongera kwishyira bakizana cyangwa se bakongera kubona uburyo bwo kuba bakoresha uburyo bwo kugera mu rugo cyangwa se kuhava bajya ku kazi mu buryo bworoshye. Icyakora leta isa nkaho yahise yumva aba baturage maze iza gutangira ishaka igisubizo ibyamaze igihe, ariko nyamara igisubizo kikaba cyaraje kuboneka. Kuri ubu rero inkuru nziza yatangajwe nuko Minifra yatangaje amabwiriza yo gutwara abantu n'ibintu mu mujyi wa Kigali, ariko kandi ishimangira yuko abatandukanye harimo n'abafite imodoka rusange bemerewe noneho kuza gutwara abagenzi. Mbese ibi byagenze gute cyangwa se byatangajwe mu buhe buryo? Minisiteri y'ibikorwa remezo Minifra yatangaje amabwiriza mashya ajyanye no gutwara abantu n'ibintu mu buryo bwa rusange mu mujyi wa Kigali, azatangira gushyirwa mu bikorwa guhera tariki ya 15 Ukuboza 2023. Minifra yatangaje ko ku kibazo cy'imirongo yagiye igaragara mu mujyi wa Kigali cy'abagenzi babaga bategereje imodoka muri gare kimwe no gutinda ku byapa bazitegereje, guverinoma yafashije mu kugura imodoka zisaga 200 nshya zisaje zikoreshwa mu gutwara abantu ndetse inohereza abashaka kuzigura, iragije iraborohereza kugira ngo babe bazigura mu buryo butabagoye. Minisitiri w'ibikorwa remezo Dr. Jimmy Gasore yatangaje yuko hari imodoka zigera kuri 40 zamaze kugera mu mujyi wa Kigali, izindi 60 ziri mu nzira ziri kuza ziva i Dar es Salaam mu gihugu cya Tanzania ziza i Kigali, hanyuma hakaba n'izindi modoka zigera ku 100 zizaza mu kwezi kwa mbere ku mwaka utaha. Mu ijambo yatangaje uyu muyobozi yagize ati "Twatangiye kuganira n'abakora umwuga wo gutwara abantu muri rusange i Kigali, ndetse twanasohoye n'itangazo rigaragaza uburyo umuntu ushaka izo modoka ashobora kuba yabigenza kugira ngo abe yazikoresha, kuko leta yorohereje cyane uburyo bwo kuzibona." Dr. Gasore yagarutse ku mpinduka nini cyane cyangwa se ku bintu bigiye kuba bikomeye cyane leta yatekerejeho kandi bizatanga umusaruro ukomeye, ubwo yaganiraga n'igitangazamakuru cy'igihugu RBA turi gukesha iyi nkuru. Uyu muyobozi yagize ati "Icya mbere, umuntu wese ufite imodoka ikaba yujuje ibisabwa ashobora kuza agahabwa uruhushya agatangira gutwara abantu n'ibintu mu mujyi wa Kigali, aho bitandukanye n'uko wasangaga twaratanze isoko hari abaritsindiye akaba aribo bemerewe gutwara abantu mu mujyi mu buryo bwa rusange." Yavuze kandi ko icyerekezo kitazongera kwiharirwa umuntu umwe. Mu ijambo yatangaje yagize ati "Icyerekezo ntikizajya gikorwamo n'umuntu umwe cyangwa se umuhanda umwe, tuzajya dushyiramo abantu babiri cyangwa se barenze bazemo bakore akazi batware abantu. Umuntu akore yumva ko natanga serivisi mbi hari abandi bariza gutanga inziza, bityo bimwongerere ubushake bwo gukora neza kurusha uko yakoraga, ndetse binagabanye umuvundo no gutegereza igihe kinini imodoka mu byapa i Kigali. Amazone cyangwa se imihora tuzatanga nayo itazaba idahinduka, bivuze yuko umuntu ashobora kureba akavuga ati hano nta murongo bahahaye ariko njyewe ndabona uhakwiye, yaza agasaba rura ko yahakorera bakahamuha, abantu bagakurwa mu bwigunge kuko bigenda bigaragara yuko aho abantu benshi bari ariho haba hari isoko." Minisitiri Dr. Gasore yavuze yuko kandi imodoka nto zahiyase zishobora kongera guhabwa uburenganzira na rura zikaba zatwara abantu mu nkengero z'umujyi wa Kigali gusa.
yagize ati abatuye mu nkengero z'umujyi wa Kigali akenshi haba ari mu mihanda y'igitaka nka za Nyabyondo, Bweramvura cyane cyane ziriya modoka nto za hiyase. Ubusanzwe ntizemerewe gukorera mu mujyi wa Kigali ariko noneho nazo zishobora kongera kwemererwa, RURA ishobora kuziha uburenganzira zigakorera mu nkengero ariko zigakurikiza amabwiriza ariko kandi zigakora mu nkengero z'umujyi. Mu mujyi rwagati ni kwa Steel Toyota cyangwa se bisi z'imyanya nibura 70, akaba ari nazo zizahabwa iya mbere mu gutwara abantu mu mujyi wa Kigali. Usibye kuba umuyobozi yatangaje ibi, benshi mu baturage bagaragaje imbamutima zabo, bagaragaza ko ibi ari ibintu byiza ko ndetse ari ibintu byo kwishimirwa. Bashimira cyane Leta ikomeza gutekereza ku baturage ndetse bakanashimangira yuko ibi bintu ari ibintu umuntu atabura gushimira, ngo kuko ugereranije igihe abantu bamaraga bategereje imodokari ngo cyabaga ari ikigeragezo ku baturage batandukanye. Usibye kandi iyi nkuru y'umunezero yumvikanye ni kenshi cyane abaturage bagiye bagaragaza imbogamizi zikomeye ku kuba abantu batabasha kugerera mu rugo ku gihe cyangwa se ngo babe bagera ku kazi ku gihe, biturutse ahanini ku kuba abaturage bategerezaga umwanya munini imodokari ariko kandi za naza rimwe na rimwe zikaza zitwara abantu bakeya, ukaba wasanga umuntu amaze amasaha abiri ategereje imodoka kandi mu by'ukuri agiye mu kazi cyangwa se agiye mu rugo. Usibye kuba batuye mu mujyi wa Kigali bamwenyujwe n'iyi nkuru nziza, abandi bajya mu bindi bice bitandukanye by'igihugu nabo basaba ko ibi ngibi byavugururwa, maze abagenzi bakoroherezwa uburyo bwo kugenda, ngo kuko hari akenshi usanga abantu badindizwa n'izi serivisi zo gutwara abantu n'ibintu mu bice bitandukanye by'igihugu. Mu by'ukuri iyi ni inkuru nziza yasindutse yumvikana i Kigali. Iyi ni Kigali News, ukomeje gukurikira. Inkunga yonyine tugusaba ni uko wareba munsi ya kino kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa abone ugakandaho n'akazugira kazi ugakandeho, kugira ngo ushimangire ko by'iteka ryose uzahorana natwe, ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Nimukomeze mugire ibihe byiza kandi muhaye muronke.